Igitondo cyiza wakurikiye Million Ways Entertainment nizeye ko ahuri umeze neza nubwo inkuru nkuzaniye atari inkuru nziza ari inkuru y'akababaro ndagusuhuje wowe uri kudukurikira uri mu mahanga mu bihugu bigiye bitandukanye ibyo muri Afurika ibyo ku mugabane w'i Burayi muri Aziya muri Europe n'ahandi hagiye hatandukanye hose waba udukurikiye uherereye Muhaye ikaze rero niba utarakora subscribe yikore kuri Million Ways urabona ahantu hari akazogera gakandeho numara kugakandaho uhite ukora kuri share una sharinge zimwe mu nkuru zacu tugenda tukugezaho gusa iyi uyu munsi yo ni inkuru iteye akababaro ni inkuru ibyutse ishengurira imitima y'abantu ni inkuru abantu bose bacitse ururondogoro babuze ayo kuvuga babuze icyo kuvuga neza neza baruciye barumize umushumba w'itorero rya DPR muzi nk'inshuti y'urubyiruko muzi muri abantu benshi kuri wa gatanu mu rukerera n'iki gitondo nibwo habyutse hacacara amafoto y'uyu mushumba witwa niyo nshuti Theogene waruzwe nka Pastor Theogene inzahuke amafoto ye abyutse acacara ku mbuga nkoranyambaga abantu bose bavuga ati ese nibyo cyangwa si byo tise birabaye koko cyangwa ntago bibaye gusa ni inkuru duhamirijwe n'umushumba n'umuvugizi w'itorero rya ADPR mu Rwanda Reverend Izayinda Yizeye ni yabihamirije ikinyamakuru Inyarwanda aho yavuze ko ari amakuru nawe yakiriye yabonye kandi yemeza ko uyu mushumba w'itorero abarizwamo n'ubundi Pastor Theogene yamaze kwitaba Imana Inkuru ikomeje gushengura imitima ya benshi iravuga ko uyu mushumba wari urimo kwerekeza mu gihugu cya Uganda aho yaragiye mu murimo w'ivugabutumwa ariho yasize ubuzima mu mpanuka ikomeye yabaye yahitanye abari bari muri iyi modoka bari barimo ni inshuti y'umuryango rero Theogene yavuganye n'uyu mushumba yavuganye n'umushumba w'itorero arabibahamiriza abakumiriza yuko uyu mushumba yamaze kwitaba Imana ko ari amakuru bamaze kwakira yagize ati byatubabaje ni inkuru twumvishe kuva saa munani z'ijoro icyakora yavuze ko batarabona amakuru aturutse ku rwego rw'ubuzima cyangwa polisi yemeza ko urupfu rwa Pastor Theogene rwamaze kubaho yavuze ko bashenguwe cyane n'iyi nkuru avuga ko kubura Pastor Theogene ari igihombo gikomeye ku itorero ndetse n'igihugu ati yari afite umumaro munini cyane mu itorero no hanze yaryo yavuze ko bashenguwe n'inkuru anavuga ko kuba Pastor Theogene ari avuga ko na Pastor Theogene kubura avuga ko kubura Pastor Theogene ari n'igihombo gikomeye cyane ndetse mu rubyiruko dore ko yari ufite umwihariko wo kuganiriza urubyiruko mu mvugo zabo zigezweho kandi Pastor Theogene akaba ari umwe mu bantu bakundwaga n'urubyiruko cyane bitewe n'amagambo yakundaga gukoresha amwe akoreshwa cyane cyane cyangwa se ayo twavuga ko mu rurimi rw'icyongereza bita amaslang Pastor Theogene ni bimwe mu bintu byihariye ni ubuzima bushaririye yanyuzemo aho yagiye avuga amateka ye ndetse no kuvuga ubuzima bwe mu mateka akomeye cyane yanyuzemo y'ubuzima bushaririye bwo kuba ku buzima bwo ku muhanda Pastor Theogene kandi nyuma yo kunyura muri ubwo buzima bukakaye akaba ari naho yaje kwakirira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe akaba ari naho yavuze ko yaje kubonera impinduka azaje gutuma ubuzima bwe buhinduka agakomeza kwiharira Imana ndetse no kuyitinya yamugishije ku rwego rwo kuba yakunda idini cyane ndetse akanarikuriramo aho byaje kumugeza ku yindi ntambwe yo gukomeza gukurikirana inyigisho ndetse n'amasomo bitangirwa mu itorero rya ADPR ari naho yaje gukirizwa bikarangira abaye n'umushumba w'itorero umwe mu matorero yo muri ADPR Ni inkuru rero ikomeje kuvugisha abantu batari bakeya yababaje abantu benshi ingeri zose n'umwe mu bantu bakundwaga n'abacecuru n'abasaza abana batoya urubyiruko bitewe n'ukuntu yajyaga agira ibiparu cyangwa se amagambo ashimishije asekeje n'uburyo yajyaga ayakoresha aho benshi cyane bisangagamo gusa ntitwabura kuvuga ko igice kinini cyari icyamukundaga byari urubyiruko Imana rero imuhe iruhuko ridashira kandi twizere neza ko izamwakira mu bayo ibyo imvune zose yaharaniye abenshi banemezaga ko igihe cyari kigeze cyari kingi cyo kugira ngo asarure
dore ko ubu ngubo ari bweramaze kubona itandukano cyangwa se yaramaze kubona ubuzima busa nkaho byibuze butangiye kuryoha. Abantu bakavuga bati se ageze mu gihe cyo kugira ubuzima butangiye kuryoha, nibwo ahise agenda. Ati ubuzima rwose buratangaje, umuntu agera mu gihe cyo gusarura ibyo yavunikiye akaba ari bwo agenda. Reka tubibutse ko uyu mwaka abantu umwaka ushize nibwo ibyamamare cyangwa se abantu bazwi batandukanye babarizwaga mu gice cy'imyidagaduro hano mu Rwanda aribwo bagiye batabaruka. Murabyibuka nk'inkuru y'incamugongo nayo yigeze kuza mu bihe nk'ibi ngibi, nubwo byo atari muri aya mezi ariko nabyo birasa nkaho byegereye hafi aho ngaho. Ubwo ni mu kwezi kwa karindwi, mu kwezi kwa karindwi k'umwaka ushize. Murabyibuka ko ari nabwo uwitwa Burabyo Iva cyangwa se Iva Bravan nawe aribwo yitabye Imana. So abenshi rero bakaba badatinya no kubihuriza nuko impeshyi igeze, abantu benshi batandukanye bazwi bafite amazina azwi batangira kugenda. Ubu rero uyu mwaka 2023 nuko ngayo nguko nawe atangiranye n'urwo rupfu rwa Pasteur Nzahuke cyangwa se Niyonshuti Théogène. Imana imwakire, twihanganishije imiryango ye, twihanganishije inshuti ze, twihanganishije abakunzi b'itorero rya ADPR mu Rwanda by'umwihariko abo yayoboraga mu itorero rye, ndetse twihanganishije n'abana be, umudamu we, ndetse n'abandi bantu bose bafite aho bahuriye n'ubuzima bwe. Imana imuhiruhuko ridashira. Rero nawe bigusigira isomo ry'uko uyu munsi cyangwa ejo nawe ushobora kugenda, biguhereze kwitwararika kugira ngo igihe runaka uzaba ugiye kugenda nawe uzasiga inkuru nziza ku musozi, uzagende uvugwa neza, abantu bose bazakubonereho ukitegererezo. Nimukomeze mukurikirane ibiganiro ndetse n'inkuru tukugezaho umunsi ku munsi kuri Million Ways. Kamwibutse ko tukugezaho amakuru y'imyidagaduro, amakuru ya siporo ndetse n'ubuhamya n'ibindi bigiye bitandukanye. Ubwo rero Imana ikurinde wowe warudukurikiye, nawe utari wamenye ino nkuru ko igiye kuba, ubyutse nawe ubyumva muri iki gitondo. Niba utaranabyumvaho kandi reka nawe nkwihanganishe. Abakunzi be mwese, Imana ibarindinde.